izina ry'Imana nyirimpuhwe nyirimbabazi ikuzo n'ishimwe ni ibya Allah subhanahu wa ta'ala Allah nyir'ibiremwa byose ndahamya ko nta yindi mana ikwiriye gusengwa by'ukuri uretse Allah ndanahamya ko Muhammadi ari intumwa ye akaba n'umugaragu wayo Mana muhundagazeho amahoro n'umugisha we nabo mu rugo rwe n'abasangira ngendo be na buri wese uzakomeza gukurikira inzira ye kuzageza ku munsi w'imperuka hanyuma yaho isomo dufite kuri uyu munsi ni igice kivuga kuri shafa'a mu gitabo cya Tawhid iki gice Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah mana imugire imwe yagihariye umutwe w'ibisobanuro by'ubuvugizi ku mana cyangwa se shafa'a mu rurimi rw'icyarabu umwanditsi rahimahullah yashatse kugaragaza shafa'a yemewe na shafa'a itemewe nkuko byahamijwe n'igitabo cya Allah usumba byose turaza kubona ingero n'ibihamya bituruka muri Qur'ani muri iri somo mbere ya byose reka twiragize Allah muri iyi nsanganyamatsiko y'isomo twavuze haruguru reka dusabe Allah usumba byose we nyir'ubwami bw'ijuru n'isi ko yadushyira mu bo intumwa yayo Muhammad Imana ihe amahoro n'umugisha izagirira shafa'a izagirira ubuvugizi kuri uriya munsi tuzakoranira imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala isomo rya shafa'a ni isomo rikomeye cyane kandi ni isomo ry'ingenzi ni ngombwa buri musilamu ko asobanukirwa iri somo akarisobanukirwa neza mu kuri nk'uko bikwiye impamvu ni uko kuva kera na kare benshi mu bantu bagiye bayoba banyuza amasengesho yabo kubo adakwiriye kunyuraho banyuza amasengesho yabo ku bindi biremwa bitwaje ko ibyo biremwa bibakorera shafa'a cyangwa se ubuvugizi ku Mana aya makosa rero abantu bagiye bakora bibwiraga ko bashakisha bavuganira ku Mana aha rero ibyo nibangikanya Mana aha niho hagaragarira akamaro k'igitabo cya Tawhid cy'umwanditsi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah aha niho hagaragarira umumaro w'icyo gitabo umwanditsi mu bushakashatsi bwe yabonye ko iyi ngingo ya shafa'a tugiye kuganiraho ari ngombwa maze ayishyira mu gitabo cye kitabu tawhid alladhi huwa haqqullahi ala al-'abid nk'uko nabivuze kera na kare benshi mu bantu bagiye batanga ibitambo n'amaturo bashakisha ubuvugizi ku Mana ariko ibyo bakoraga bakabikorera ibiremwa bitari Imana ibikorwa byo gutanga ibitambo ibikorwa byo gutanga amaturo bakabitanga ku bindi bintu bitari Imana ngo ibyo bintu bakorere ubuvugizi ku Mana
twabonye ko iyo al-ayn shirki ariyo shiriki nyayo. Ibi rero Imana yabigarutseho muri Qur'ani aho yavuze ati banasenga ibitari Allah bitagira icyo byabatwara cyangwa ngo bigire icyo bibamarira, bakanavuga bati aba ni abavugizi bacu kuri Allah. Ushaka kureba iyi aya isanga muri surati Yunus aya 18. Reka rero nyuma y'iyi ntangiriro twinjire mu somo ryacu rya Tawhid. Harimo masail, harimo ibibazo muri iri somo bigera ku bibazo 8. Cya mbere tafsir al-ayat ash-shafa'a. Cya mbere turaza gusobanura aya cyangwa se imirongo ya Qur'ani ivuga ku buvugizi. Icya kabiri turaza kurebamo sifatu shafa'ati al-manfiya, ibiranga ubuvugizi butemewe. Icya gatatu turaza kurebamo sifatu shafa'ati al-muthbata, turaza kureba ibiranga ubuvugizi bwemewe. Wa rabi' ذكر الشفاعة الكبرى وهي المقام المحمودة. إيكاكنا نوني ترازا كغرغزا وفجزي وكمية عربو أمانيا وشيمي وزاها وغاينوا ياش محمد صلى الله عليه وسلم ومسنرو. الخامسة إيكوالا تياغتا نكيني مولي ويسومو فالوكري ومو صفة ما يفعله صلى الله عليه وسلم. Turaza kureba ibyo intumwa amahoro y'Imana n'imigisha bibe kuri yo azakora. Wa anahu la yabda'u bi shafa'ati awalan, turaza gusanga yuko kandi atazatangirana no kuvugira ibiremwa. Bal yasjud fa idha adna Allahu lahu shafa'a, hanyuma Imana nimuha uburenganzira azabanza yubama, hanyuma ashyira uburanga bwe hasi. Imana nimuha uburenganzira bwo kuvugira ibiremwa, nibwo azabona avugira ibiremwa. Icya gatanu turibuze gusangamo, icya gatandatu turibuze gusangamo man as'adu nasu bihadihi shafa'a, turaza kureba ni bande mu bantu bazaba bishimiwe n'intumwa y'Imana kubw'ubuvugizi azakorera ibiremwa. Asabi'a, icya karindwi anaha la takunu liman ashraka billahi, nuko turibuze kubona ko ubuvugizi butazaba ku bantu babangikanyije Imana. Icya munani turaza gusobanura athamina bayanu haqiqatu hadhihi shafa'a, turaza gusobanura ukuri k'ubwo buvugizi. Linabda, reka dutangire rero. Bismillahir Rahmanir Rahim, izina ry'Imana nyimwe nyimbabazi. Icya mbere reka turebe imirongo ya Qur'ani ivuga ku buvugizi bwa ubwemewe n'ubutemewe. Imana ishobora byose iragira iti ba'da a'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir Rahmanir Rahim, wa andhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi' la'allahum yattaqun. Iyi aya iboneka muri surati Al-An'am aya 51, Imana iragira iti yewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, iyi Qur'ani wa andhiri bihi, yikoreshe uburira. Yikoreshe iki? Uburira. Wa andhiri bihi ay bil Qur'an, ya Muhammad andhiri nasa bil Qur'an alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, babandi bafite ubwoba bw'uko bazakoranyirizwa kwa nyagasani wabo. Wandiri bihi alladhina yakhafuna, buririsha Qur'ani ikoreshe mu kuburira abantu. Alladhina yakhafuna, babandi batinya an yuhsharu ila rabbihim, ko bazakoranyirizwa kwa nyagasani wabo.
ليس له من دونه ولي ولا شفيع hanyuma babwire ko nta wundi murinzi utariwe Allah babwire ko anna laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi' babwire ko nta wundi murinzi ku Mana utari Allah nta wundi murinzi warinda ibiremwa utari Allah kandi ko babwire uti wala shafi' nta nuwabavugira kuri Allah utari Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma ibyo bikoreye uko kubaburira ubikoreye kugira ngo la'allahum yattaqun famugaduke iyi yari aya iri muri surati al-an'am aya ya 50 nanone ijambo rye Allah riravuga riti قل لله شفاعة جميعا بغير abantu vugutiye Muhammad uti uvugizi bwose nubwa Allah قل لله شفاعة جميعا بغير abantu uti uvugizi bwose nubwande nubwa Allah وقل nanone babwira uti من الذي يشفع عنده إلا بإذنه ninde wagira uwo avuganira ku mana iwe uretse ku burenganzira bwa Allah subhanahu wa ta'ala ninde wagira uwo avuganira ku mana akamukorera ubuvugizi uretse Allah subhanahu wa ta'ala iyi nayo ni aya iboneka muri surati al-baqara aya ayatul kursi aya ya 55 azam aya fi kitabillah aya ikomeye cyane ihambaye mu gitabo cya Allah subhanahu wa ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a none se ni bangahe mu bamalayika bari mu birere ariko ubuvugizi bwabo butangira abo bugira icyo bumarira mwese illa min ba'di an ya'thana Allahu liman yasha'u wa yarda usibye gusa nyuma yuko Allah subhanahu wa ta'ala yabitangira uburenganzira akaba nabyishimiye nanone Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati kuridu alladhina za'amtum min duni Allah babwiye Muhammad uti nimusabe abo mwibwira ko babakorera ubufasha ku mana ariko menye neza ko la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahirin nanone Allah subhanahu wa ta'ala muri ayati ni muhamagare ibyo mwisi imana mu kimbo cya Allah mukeka ko hari icyo byabamarira nibitunze la yamlikuna mithqala dharratin nibitunze nigifite uburemere bungana n'akantu gatoya fi samawati wala fi ardi hawa mwisi ndetse no mu birere wamalahum fihi min shirkin kandi nanone nta bufatanye byagiranye na Allah mwiremwa ry'ibiri mwisi no mu birere ndetse nta n'umushyigikira afite muri ibyo wamalahu minhum min dhahirin nta mushyigikira muri ibyo afite iyi ni aya iboneka muri surati 7 aya 22 izi ayati zose tumaze gusoma dusanze ko ubuvugizi nubwa Allah subhanahu wa ta'ala babonye ayi ngo kulli lahi shafa'atu jami'a babwire mu buvugizi bwose nubwa Allah subhanahu wa ta'ala nanone ati man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ninde wagira uwavugira ku mana imana itabitangiye uburenganzira nanone imana ikavuga iti ibiri mu isi byose no mu birere mwiteranyije mukabisaba ntacyo byabamarira kubera yuko ntawe ufite ubufatanye n'imana mu iremwa ry'isi n'ijuru bityo rero bagaragara uwiteka shafa'a tugiye gusobanukirwa shafa'a ku buryo ntabwo uzongera gushidikanya ku bijyanye na shafa'a nyuma yo kureba iyi video ni ukuvuga ngo shafa'a irimo ibice bibiri shafa'a tumanfiya hari shafa'a itemewe
hakaba na shafaa umuthbata na shafaa yemewe. Ngo shafaa manfiya ma kana fihi shirki. Shafaa itemewe ni shafaa ilimo shiriki ilimo kubandikanya ibada. Na wa shafaatu al-muthbata, shafaa yemewe ni shafaa baada idhnillah subhanahu wa ta'ala liman yashaa wa yarda. Ni shafaa imana yemera kuo imana ishaka kandi yishimiye. Tayyib. Qala Abu al-Abbas, umenye Abu al-Abbas aravuga ati nafa Allahu amma siwahu kullu ma yata'allaqu bihi al-mushrikun. Imana yahakanye shafa'a zose zidaturutse kuri Allah subhanahu wa ta'ala. Shafa'a zose wabandikanye imana bali muta'alliqun biha barimwo bashakira ubu bashaka uvugizi ku kindi kintu kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Izo shafa'a zose Allah subhanahu wa ta'ala nafa'u yarazihakanye. Falama nafa'a amaze kuzihakana rero fanafa an yakuna lighayrihi malakun, ahakana ko nta wundi ufite ubwami uretse we. Wanafa an yakuna lighayrihi qistu min mulki, anahakana ko nta nundi ufite uruhare mu bwami bwe. Wanafa an yakuna aunan lighayrihi aunan, anahakana ko nta wundi mufasha kuri we uhari. Ibn Abbas aravuga ati rero walam yabqa illa shafa'a, hanyuma ntihagira indi nzira isigara uretse shafa'atu al-muthbata, uretse shafa'a uvugizi imana yemera gusa. Fabayana annaha la tanfa'u illa liman adna lahu rabb, ndetse anagaragaza ko uvugizi ntawe bwagirira akamaro uretse uwo imana yahaye ubwo burenganzira. Kama qala ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, imaniti nta nubwo uvugizi wabukora mu bwemerwe uretse kunishimiye. Fa hadhihi ash-shafa'atu allati yadhunnu 'ala al-mushrikuna hiya muntafiya yawm al-qiyamah kama nafaha al-Qur'an. Bityo rero abandikanye imana uvugizi bibwira imana yaramuhakanye ku munsi mperuka nk'uko Qur'an yabuhakanye. Wa akhbara an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam annahu ya'ti fa yasjudu li rabbihi wa yahmadu, ndetse intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam iravuga ngo nayo izaza ku munsi mperuka ya'ti fa yasjudu li rabbihi, azaza hita sujudira Allah subhanahu wa ta'ala nyagasaniwe wa yahmaduhu amutaka musingize. La yabda'u bi shafa'a walan, ntabwo azatangira gukora ubuvugizi no kuma yuqalu la, hanyuma namara gusujudu akubamira Allah kamusingiza yuqalu lahu, azabwirwa ati irfa ra'sak, zamura uranga bwawe, zamura umutwe wawe. Wa qul yusma wasal tu'ta, hanyuma abwirwa ati vuga urumva. Wasali wasal tu'ta, unasabe urahabwa. Washfa tushafa, unasabire ibiremwa unavugire abantu bawe, tushafa urumva abo wagiriye abo wasabiye barahabwa ibyo wasabiye. Icy'ingenzi ni ukumenya yuko ubuvugizi bwemewe ni kubo imana yeme ishaka inahisemo. Abu Huraira sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala man asabu nas bi shafa'atika ya Rasulullah. Ninde muntu uzaba wishimiye ko umuvugire ya Rasulullah. Qala man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Inumayimana avuga ati uwo nzavugira nishimiye, nashimira ko muvugiye ni wa wundi man qala la ilaha illa Allah, ni wa wundi wavuze
La ilaha illallah wavuze ko nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse Allah khalisan min qalbihi, akabivuga nta buryarya afite mu mutima we, agatora shahadu nta buryarya afite, afite ikhlas, afite kwereza Allah subhanahu wa ta'ala iyo shahadati. Ayi fatilka shafaatu al-ahl al-ikhlas bi'idhnillah, bivuga ngo ubuvugizi ni Imana izakora n'ubw'abantu bari bafite ikhlas. Wala takunu liman ashraka billah, ubwo buvugizi rero ntibuzaba ku bantu babandikanyije Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatuhu, ukuri kw'iyi shafaa rero, anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, nuko Imana icyubahiro kibi cyayo izagirira ineza abantu bavuze la ilaha illallah nta buryarya bafite mu mitima yabo. Fayaghfir lahum biwasitati du'a'i man adna lahu an yashfa, hanyuma ibababarire binyuze kuwo izaba yarahisemo ko avugira ibiremwa bye. Liyukrimahu wa yanala al-maqama al-mahmuda, ibi nabyo ni icyubahiro Imana izaba ihaye intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yamusezeranyije. Ngira ngo mwese tujye dusoma idua nyuma yo gutora adhana, yo adhana imaze gutorwa, Allahumma rabba hadhihi dawati tama wa salatu al-qa'ima hati Muhammad al-wasilata wal-fadila wa ba'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-miyad. Iyi maqami mahmuda rero ni yani dusaba mu dua yacu ya buri gihe buri adhana uko itambutse, ni uriya mwanya w'icyubahiro Imana izahabwa mu bindi biremwa wo kuvugira ibindi biremwa byose, nyuma yuko abantu bazajya kwa Adamu, Adamu ashwitata we, bakava kwa Adamu bakajya kwa Musa, bakava kwa Musa bakajya kwa Isa, bakava kwa Isa bakaza mpaka bakashika ku Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bazajya kwa Musa, Musa avuga ati nta kintu nakora, nta kintu nagihinga, sinahinga imbere y'Imana, ntibigeze kwica umuntu. Ati mugende kwa Yesu. Bajye kwa Yesu, Yesu ati navuye ku isi, abantu basigara bansenga, nta kintu navuga imbere y'Imana. Mujye kwa Muhammad. Bajye kwa Muhammad, Muhammad agende yubame, ashyire uburanga bwe hasi, namara gushyira uburanga bwe hasi imbere y'Imana, asingiza Imana, Imana imbwiye ati irfa rasaka ya Muhammad, ubura umutwe wawe Muhammad, wasal waqul tusma, uvugurunga wasal tuta, usabe icyo ushaka uragihabwa, washfa tushafa, unasabire uwo ushaka aragirirwa imbere y'Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo niyo maqamu rero, maqamu al-mahmuda ilmu imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa shafa'atu lati nafaha al-Qur'an, naho shafa'a Qur'an ya hakanye ma kana fiha shirkun, ni shafa'a ilmu shiriki, wal hadha athbata shafa'a bi idnihi fi mawadi', ni mambo imana yemeje ko hari uvugizi bwemewe muri ayati twabonye, manza alladhi yashfa'u indahu ila bi idhni, ngo ninde wavugira ibiremwa byayo ku Mana uretse uwo yamaze guha ubwo burenganzira. Fatabayyana anna hunaka shafa'atu muthbata, bihita bigaragara ko hari shafa'a yemewe rero uwo nguwo, liman yashaa wa yarda, iyo shafa'a izakorerwa kuwo Imana ishaka ndetse inishimiye. Bagaragu Uwiteka rero abo ngabo bazaba bishimiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, hum ahlu tawhid, ni ba abandi batigeze babandikanya Imana n'ikintu icyo ari cyo cyose, haba mu Mana bwayo, haba mu gusengwa kwayo, haba mu mazina yayo n'ibisingizo byayo. Abatarigeze babandikanya Imana abo ngabo nibo ahlu shaka, nibo bazakorerwa ubugize n'uwo Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Intaha kalamu, amagambo y'umwanditsi naho yagarukiye. Reka dusabe Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe twazaba muwo shafa'a y'uwo Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azayikorera, hanyuma ibyo nta yindi nzira, nta n'ubundi buryo bwo kuzagirirwa.